Thank you, Your Excellency. Amazina nitwa Nishimwe Naomi, and I'm one of the content creators here in Rwanda. I think I've also seen you many times. Yes, I'm so happy to be sitting right in front of you and next to the First Lady. My question is, and some of us here are making a living through social media. What are the steps? Thank you. Good. First of all, it is to know the story. No kumenya ugomba kumenya nibyo niba nibyo wasanze ari byiza muracyari bato nyine bimwe mugenda mubyumva ariko mukwiriye kubyumva mukwiriye no kubimenya mukamenya ngo ibi byiza ntabwo ari uko byari bimeze imyaka 30 ishize. Then the question is byagenze gute kugira ngo tube dufite ibi byiza. Immediately also what kicks in kiza noneho mu mutwe wawe ni ukuvuga ngo ariko ko dufite aya mateka asatya kandi twaba dufite ibi byiza bimeze gutya ariya mateka mabi yazagaruka. So noneho igikurikiraho ni ukurinda ibyo byiza ufite. Kubirinda gute rero hari uburyo bwinshi kubirinda even by shaping the opinion facts, evidence and explanation. Hari kuvuga ngo ikintu ni cyiza umbajije uti ni kuki ari cyiza ntacyo nabikubwira. I'll give you evidence, I'll give you a fact, I'll give you why I believe ngo iki kintu ni cyiza. So mu byo mukora rero nyine naho ngaho iyo byageze ahandi iyo noneho nanone usubira mu mateka ukareba mu mateka mitani pages ukareba ntabwo ibyiza byikora ntabwo ibyiza biva muri opinion gusa ngo yirushya no mu opinion hari intambara nabyo buri munsi you wake up ready for a fight of some kind, right? Yes. No mvuga nabi niyo waba utavuze igihugu nabi numvuga nabi turahangana ndakubaza impamvu mvuga nabi kandi njye numva izindi ntambara zibaho ni izisanzwe iz'amasasu noneho zirimo no kubura ubuzima ibyo nabyo ntawubihejwemo ibyo urabyo hari ababyitabira baka so nibyo rero cya mbere ariko byose bihera ku mutima wawe n'ubwenge bwawe n'ukuntu utekereza na precisely nka bya muzabimbwa muzabintari ni ukuvuga ngo kubimbwa ni ukubaho utagira opinion utagira umuntu yagutuka uti ya musore akaba ari we apologizing no should be down to apologize not me. So kuba intare uvuga ariya ni uguhangana n'ikibazo cyaba icyawe ku giti cyawe cyaba icy'umuryango wawe cyaba icy'igihugu ukakigira icyawe you want to nibura gutanga umusanzu mu kuyikemura. Wakoze cyane Your Excellency. Turafata the bonus question waduhaye. Byuka vuba. Yes. Murakoze. Nitwa Kwizera Josue, nkaba ndi umunyeshuri muri UR ariko nanone nkaba nkoresha social media ku izina rya Byuka Vuba cyangwa Uracyaryamye. Mu kiganiro cyabahuje n'abanyamakuru muri Byuka Vuba I think cyangwa Uracyaryamye. Yego. I think I've seen it. They have followed it up. Thank you, yes. Mr. President. Ni wowe rero. Yego. I didn't know.
mu kiganiro cyabuje n'abanyamakuru mwaka ushize muri 2023 banza no ku ifoto yawe iri ku ntuzukoresha ntabwo ari yawe yego hariho undi muntu yego nyakubahwa perezida nibyo yego then I have followed thank you umunyamakuru wa TV1 KNC yabajije niba abanyarwanda dukeneye kwitegura igihe twaba duteye bitewe n'amagambo ari guturuka hanze aho uravuga ko ashaka kuzatera u Rwanda nyakubahwa chairman mwamusubije mubwira ko dukwiriye kuryama tugasinzira tukongera tugasinzira nta kibazo dufite twebwe twaragiye nyine nta kibazo dufite turaryama tugasinzira ariko nifuza kubaza urubyiruko rushaka gukomeza kuryama ariko rukaryama hari icyo ruryamanye ku buryo igihe telefone yazasonera utazakenera undi muntu ubigisha gukotana mwaba muruteganyiriza iki murakoze cyane byarateganyije byararangiye iyo kuvuga gutyo ngo buryamo usinzire no kutabiha umwanya urenze uwo bikwiye ariko naho ubundi uko igihugu cyacu gikora hari abakirinda ku buryo bw'umwuga bw'umwihariko umutekano warwo birakora kandi ntabwo ari aba bantu bambaye iriya myenda gusa ijyanye n'umurimo bakora buriya ibikorwa bishingira no mu baturage bakorana n'abaturage hose ku buryo noneho no mu buryo bundi ari ubw'ibiza ari ubw'icyabaye ahari impanuka yabaye hari uburyo ari ubugezweho ari ubusanzwe ari wa mutima navugaga abagomba kubimenya ako kanya barabimenya bazi ngo habaye impanuka habaye iki ni mutabare ni mugire mute urumva rero ko bitasigara inyuma no mu buryo noneho bwo guhangana n'abaturuka hanze bashaka guhungabanya umutekano wacu abantu ni ukuryama ariko kandi nyine musigaye mufite na za telefoni rero azaho ka alamuka kakubwira ngo hari uburyo bwinshi butandukanye abantu bagomba kubimenya noneho hari n'ubundi buryo bugomba gutegura abo ngabo bagomba kugira icyo bakora bashoboye ahariho hose ariko de message iri yari muryame musinzire wazi guhumuriza abantu but at the same time bivuze ngo ubwo harimo noneho hari uwavuze iby'intare niye intare mwari mwayibona ariko uzayirebe uhora usanga isa n'isinziriye ariko burya ntisinziriye niyo ukandagiye gusa ikumva irabyuka ariko ikindi gihe iba isinziriye kuruhuka kuryama rero mugasinzira nibyo n'ubundi mukwiriye kugira ihumure mukaryama mugasinzira ariko muri mwe iyo akantu gakomye urakanguka sibyo naho ibi bindi rero byasakuza biriya rwose nabo kandi barabizi ni ukuvuga gusa ko abashaka mujya mu makuru mugasubizanya baratukana bagashaka kubasubiza ukandura nkabo urabihorera ariko iyo byarenze umurongo barabizi icyo babaho murakoze cyane thank you very much your excellency for the inspiring words I believe that this place and the tour that we